Ibihe byiza kuri mwe. Kandi subscribe kuri Universal Media TV, nawe utarakana subscribe, nakumwe kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bibe kugeraho 5 kuri 5. Akanya nk'uko mubibona, kuri micro za Universal Media TV turi kumwe n'umusore, umusore wambaye akagofero, akaba ari umusore ufite impano, akaba agiye kutwibwira, hanyuma atubwire, atugezeho impano ye. Umusore witwa nde? Banyitwa Simba Anakre. Amazina y'ababyeyi ni ayahe? Amazina y'ababyeyi ni Nsengiyumva Jean Claude. Nsengiyumva Jean Claude. Hanyuma ay'ubuhanzi? Ay'ubuhanzi ni Simba Fizo. Simba? Simba Fizo. Simba Fizo. Muri Simba Fizo ngo kuki iryo zina warifashe? Kuki iryo zina narifashe? Kubera ariryo numva rinambereye mu buzima bwanjye bwose. Urumva rikubereye Simba? Cyangwa nuko Diamond ariko yitwa? Oya, ubundi mu buzima busanzwe niko nitwa, ariko ababyeyi ni Nsengiyumva Jean Claude. Iryo ni irya papa. Ufite impano yo kuririmba? Uririmba iyihe njyana? Ndaririmba indirimbo y'urukundo. Indirimbo y'urukundo. Ariko indirimbo y'urukundo hari injyana iba ikozwemo. Tugira injyana ya R&B, tukagira hip hop, tukagira afrobeat, tukagira kinya trap. Ubwo ni hano mu Rwanda, sibyo? Tukagira na pop. Aha iyo ndirimbo iri mu yihe njyana? Muri pop. Muri pop. Okay, mbere y'uko iyi ndirimbo uyiririmba, ugiye kubanza uduha akapera gatoya kuri iyo ndirimbo, gato konyine, uze kuyitangira nyuma. Come, come baby, come, come baby, nkwereke iby'urukundo rwanjye, igira hino baby, nkubwire ko nkukunda. Ubwo iyo ni chorus, ni iki ko numva uri kurapa? Numva wagira ngo uri kurapa. Ni uburaperi. Ni uburaperi. Uri kurapa. Ubwo ni hip hop, ntabwo ari pop. Ni hip hop. Ni hip hop, wabihinnye uvuga pop. Okay, indirimbo ujya kuturirimbira yitwa ngo iki? Bayitwa urukundo rw'amanyanga. Urukundo rw'amanyanga. Kubera iki se ari urukundo? Hari umukobwa mwakundanye arakubabaza? Oya. Okay, watangira ukatugezaho impano yawe. Come, come baby, nkwereke iby'urukundo rwanjye. Urongera ijwi. Come, come baby, nkwereke iby'urukundo rwanjye, igira hino gato nkubwire iby'urukundo, umva rero egera hino muko nkubwire iby'urukundo rwanjye, nyimba watekereje kunyanga ubwanjye, ndaku ubwanjye nanjye burya ndagivuga ati burya ubwanjye ntabwo watekereza kunyanga, ndazi ubwanjye ndakubwira, ese wa mukobwa wenda muse tukundanye burya ntibyaba byiza? Umukobwa nawe araza aranyegera, arambwira ati: "Wa muhungu we, nta kintu mfise, nta n'ikintu ugira ku mutima wawe mfise." Nanjye ubwanjye nditora, ndamubwira ati: "Wa mukobwa we, igira hino gato, jyewe burya nubwo uba utekereza kuvuga ngo nta kintu ufise, ubwanjye ndafise, mfise ikintu ku mutima, mfise amagambo, mfise imitoma, mfise injyana ku mutima. Burya ndamutse nkubwiye yuko ndakwanga, jyewe ibyo sinabitekerezaho kandi sinabirambaho." Iyo ni indirimbo ya mbere. Iya kabiri? Iya kabiri, iya kabiri bayitwa Agahinda. Agahinda. Aha indirimbo zawe ko numva zirimo ibintu byo kuganya gusa? Hoshya, ntabwo ari kuganya. Nayo ni hip hop? Oya, nayo ni hip hop. Hip hop, aha. Tangira twumve. Umva nkubwire muhu, umva nkubwire muhu, utekereza ko uhora ntekereza ko uhora nkucaho ubwanjye. Ntangire cyangwa mbandanyirize? Tangira nyine, iyi saa itangira ibisozi. Nakundanye n'amaniga, amaniga, nakundanye n'amaniga, amaniga menshi, duhura n'abashuti, abashuti benshi. Hari umushuti umwe yagerageje kumbwira ubwanjye ati: "Ubwawe uranuka, ubwawe ndakwanga, ubwawe ndanakufa." Ndamubwira ati: "Ese wa muhungu we, gutekereza kuba wabwira ubwanjye ngo uranyanga, burya ndamutse nkubwiye ubwanjye yuko nanjye ndakwanga, burya ubwawe wazana amarira ukaza kuntakira, ukantakira nanjye." Burya sinzigera nkubwira yuko ubwanjye ndanakwanga. Nubwo wowe unyanga, jyewe ntabwo nkwanga. Nubwo wowe umfera, jyewe sindagufaka. Nubwo wowe ugenda unyararaza mu gahinga, ukanyararaza mu bantu, ukagenda uvuga ngo jyewe ntacyo maze, burya jyewe ni jye muntu ukimaze. Hari igihe kimwe nagiye ku muhanda, nsanga mu mihanda abana babiri. Abo bana babiri Ariko baratangura umuraperi araturika. "Hari igihe kimwe nagiye ku mihanda," nyine ukavuga cyane nk'umuntu nyine urimo kurapa. Umuraperi araturika, ntabwo avuga aririmba gake. Sibyo? Hari igihe kimwe nagiye ku muhanda, imihanda. Hari igihe kimwe nagiye ku mihanda, duhura n'amaniga. Amaniga aranyararaza, agenda arantuka bwanjye, aranyararaza mu bantu hose. Abaturanyi bose bajya barampinga. Burya sinjye muntu uzajya n'igihe muntu utekererezaho, ntuze ubwawe ntugeze wowe wa maniga we. Ubwanjye ntabwo uzigera ngo untekerezaho, ntige nzitegerereza ahazaza hanjye. Mfise n'ibibazo, mfise no mu muryango, umuryango mwiza. Nutekereza kunyanga, gihe ubwanjye sinjya nkwereka yuko ubwanjye ndanakwanga. Natekereje rimwe, ndabona amaniga menshi. Hari inshuti nyinshi, inshuti nziza cyane, ariko hari inshuti imwe burya, inshuti ya bose ni Imana Rugira byose. Ok, byarangiye. Byarangiye. So rero mwana kuri Universal Media TV Rwanda, murabona ko twari turi kumwe n'umuraperi warapaga indirimbo, aririmba indirimbo zigera kuri ebyiri. Hanyuma tubabwire ngo niba utarakanda subscribe, ukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikugeraho 5 kuri 5. Twababwira ngo Simba impano tugiye kuyereka abantu, hanyuma tuzareba ko bazatubwira muri comment. Urakoze cyane, iri bihe byiza.